Tuhaye ikaze abakunzi ba Nutri-MediPlus turabasuhuje cyane. Muri kumwe nanjye mfite Yesu Leya. Tugiye kurebera hamwe ibintu bitandatu bizagufasha mu kugabanya ibiro mu buryo bworoshye kandi bitaguteye indwara runaka cyangwa se bitaguteye ikindi kibazo runaka. Twibukiranye yuko ariko ibi ngibi ni ibintu bitareba umuntu ufite indwara runaka yuririye ku kibazo cyo kugira ibiro byinshi, ahubwo ni ibintu biri muri rusange umuntu ashobora gutangiriraho agabanya ibiro. Ariko mu gihe ufite indwara runaka cyangwa se ufite ikindi kibazo cy'umwihariko, ni byiza kureba muganga akagufasha mu gukora diet cyangwa se regime igendanye nawe nk'umuntu ku giti cye. Ariko muri rusange ikintu cya mbere ugomba kwitaho, ugomba kurya imboga nyinshi. Impamvu twita ku mboga cyane ni uko imboga zikizemo cyane imyunyungugu n'amavitamine, kandi imboga zikaba zidafitemo ibitera imbaraga cyangwa se imboga zikaba zidatanga ibivumbikisho ibyo twita amakalori menshi, ahubwo zitanga ibiri hasi cyane, kandi imboga zigatuma umuntu yumva haze, bityo bigatuma umuntu arya bikeye. Icya kabiri ni uko imboga zikizemo fibre cyangwa se fibers. Ni udukatsikatsi tuboneka mu biryo dushobora gutuma umuntu yumva haze ntasonze vuba. Ikindi kandi zishobora no gufasha mu ndwara nyinshi zitandukanye nka za constipation, abantu bafite uburwayi bw'isukari iba hejuru, diabete ndetse n'izindi ndwara. Imboga ntabwo uzigera wicuza mu kurya imboga nyinshi kandi zitandukanye. Ikintu cya kabiri ugomba kwitaho ni uko ugomba kunywa amazi menshi agasimbuzwa ibindi binyobwa wanywaga, cyane cyane sugary drinks, ibinyobwa bibamo amasukari. Ibi binyobwa nibyo kwitondera cyane. Ibintu amaji, ubundi bwoko bw'ibinyobwa cyane cyane bwongewemo isukari. Mu kiganiro cyacu gitaha tuzarebera hamwe uburyo ushobora kwitandukanyiriza ubwoko bw'amaji wanywa. Ese irimo isukari ingana gute? Hari izo tubona zanditseho ngo sugar free n'ibindi byinshi, tuzabireba mu kiganiro cyacu gitaha ndabibararikiye. Ariko ibande ku kunywa amazi, bizatuma uba uri hydrated, ufite amazi ahagije mu mubiri wawe, kandi bikurinde kugira inyota ngo ube wanywa bya byo kunywa bindi byongeyemo amasukari. Cyane ko ibi byo kunywa byongeyemo amasukari cyangwa se ibindi binyobwa bishobora kugira uruhare mu kongera ibiro, cyane cyane ibyongewemo amasukari bikagira uruhare mu kongera ibinure byo kunywa. Icya gatatu ni uko ugomba kurya ibiribwa bidahinduwe. Ibiribwa bidahinduwe kandi ukirinda ibiribwa byaciye mu nganda, ibyo twakwita processed food. Tugenekereje ibiribwa bidahinduwe ni real food, ibiryo uko byakabaye. Niba ari ibirayi ubirya ari ibirayi, niba ari ibitoki ubirya ari ibitoki, kuko uko bica mu nganda cyangwa se uko biba processed niko bongeramo rimwe na rimwe amasukari menshi, bongeramo ama preservatives n'ibindi byinshi bishobora gutiza umurindi wa mubyibuho ukabije. Ikindi kandi ibiribwa byaciye mu ruganda, ibyo dukunda kuvuga ko ari processed food, bishobora kuba biri concentré. Dufata urugero, niba ugiye kunywa nka ji, ushobora kwirira umwembe umwe ukumva urahaze. Ariko wajya kunywa ji, ukaba wanywa ji irimo imyembe itanu itandatu, bigatuma ya sukari wakuraga mu kiribwa runaka yiyongera. Harimo ibyo bongeramo, ariko harimo na concentration y'ibyo ugiye kunywa cyangwa se ibyo ugiye kurya byaciye mu ruganda. Aha ngaha turanongeramo yuko mu mirire yawe muri bya biribwa bidahinduwe, gerageza ukuremo ibintu by'imigati, ifarine n'ibiki, nabyo turabibaza nko mu biribwa byaciye mu ruganda, kuko babanje barahindura ikiribwa uko cyakabaye. Aha ngaha hari n'abantu bavuga ngo njye sinariye saa sita, akumva ko kutarya ni ukutarya isahani y'ibiryo y'imvange y'iki ibintu nk'ibyo ngibyo, ahubwo ugasanga yiririye za processed food. Kuba utariye ibiribwa bisanzwe ahubwo ukarya processed food, nibyo bibi kuruta
kwirira ibiryo bisanzwe ariko ntufate za processed food. Icya kane tugomba kurya protein ibyubaka umubiri kuruta uko turya ibitera imbaraga. Carbohydrates ni ibitera imbaraga. Hari igihe rero tushaka kugabanya ibiro tukumva ngo tuzarya bya biryo by'ibinyarwanda wenda ngo bitongeyemo amavuta bidahinduwe nibyo koko ariko tukibagirwa ibyubaka umubiri. Ibyubaka umubiri ni byiza kuko bizatuma unanuka umeze neza. Icya kabiri bizatuma wumva uhaze. Ubushakashatsi bwerekana ko abantu barya proteine ntabwo basonza vuba nk'abantu barya ibitera imbaraga gusa. Ahubwo shyiraho imboga, ushyiraho ibitera imbaraga ariko kandi wibuke n'ibyubaka umubiri. Tukiraho reka turebe isahani. Ibi ngibi ndibaza twabibonye. Reka turebe isahani y'umuntu ugabanya ibiro uburyo yagakwiriye kubimeze kugira ngo dushyiremo bya bice byose twabonye. Isahani yawe ku muntu ushaka kugabanya ibiro kimwe cya kabiri cyayo kigomba kuba kigizwe n'imboga. Kimwe cya kane iki gice kikaba kigizwe n'ibitera imbaraga byo twita carbohydrates. Noneho ikindi gice gisigaye kigomba kuzaho proteins ibyubaka umubiri. Nkurikije abakiriya tubona, iyo umubaza ukuntu arya usanga igihe cyose dukunda kwibagirwa ibi byubaka umubiri. Ugasanga umuntu arakubwira ati njya ibirayi n'imboga cyangwa se ibijumba n'imboga gutyo igitoki ariko ugasanga proteine turazibagirwa. Niyo mpamvu tugomba kurya indagara, inkoko, ifi bitewe n'ubushobozi bwa buri wese cyangwa ugashyiramo n'ayo mashaza cyangwa n'ubwo bunyobwa na soya ariko proteine ntizibure mu mirire yawe. Icya gatanu tugomba kwibanda kuri sport. Sport cyangwa se imyitozo ngororamubiri izadufasha mu kongera ibyo dukoresha umubiri cyangwa se izadufasha mu gutwika ibyo twabitse mu gihe ibyo twariye ari bikeya ugereranyije n'ibyo twakoresheje umubiri. Mu kongera rero ibyo twakoresheje umubiri wacu dushyiramo sport. Ubushakashatsi bwerekana ko sport itwara 20% mu kugabanya ibiro ahubwo imirire igatwara 80%. Niyo mpamvu twahereye ku by'imirire ariko still sport nayo irakenewe ariko ku rugero rudakabije cyane 20%. WHO irecommendinga ko umuntu agomba gukora iminota 150 y'imyitozo ngororamubiri mu cyumweru. Bivuze ngo ni iminota nka 50 inshuro 6 mu cyumweru cyangwa se iminota 30 hafi ya buri munsi, ubwo ni nk'inshuro 5 mu cyumweru. Ariko ku bantu bafite ibiro byinshi cyane nabo bakwiriye kwitondera gupfa gukora siporo zose babonye nko gusimbuka imigozi, kuko niba ufite ibiro byinshi ugatangira gusimbuka umugozi cyangwa se siporo zigusaba gusimbuka bishobora kukwangiza mu mavi, mu mugongo. Rero ugomba kugenda buke bukeya bikurikije ibiro ufite ndetse n'indeshyo yawe. Icyanyuma turi burebere hamwe, ugomba kuruhuka bihagije. Ubundi umuntu aba agomba kuruhuka byibura 7 kugera ku 8 nijoro cyangwa se ku munsi, bitewe niba ukora ku manywa niba ukora nijoro bitewe n'igihe ukorera. Ugomba kuruhuka byibura 7 kugeza ku 8. Impamvu nuko abantu badasinzira bataruhuka bihagije, ubushakashatsi bwerekanye yuko bari mu bantu bibasirwa n'umubyibuho ukabije. Ikindi kutaruhuka bihagije bishobora kugendana na stress iri hejuru, kandi stress iri hejuru nabwo ubushakashatsi bwerekanye ko abantu bagira stress nyinshi bashobora no kwibasirwa no kugira umubyibuho ukabije. Hari ikiganiro cyacu twabivuzemo cyerekana uburyo stress ishobora gutiza umurindi kugira ibiro byinshi. Muri description kirimo ushatse kukireba kugira ngo umenye byimbitse ku bigendanye na stress no kutaruhuka ndetse no kwiyongera kw'ibiro bikabije.
ni ibi rero twari twabahitiyemo uyu munsi ibintu bitandatu bishobora kugufasha mu kugabanya ibiro kandi mu buryo bwiza gusa tubibutse ko ibi biri rusange ariko ukeneye ubujyanama cyangwa se guidance kugira ngo umenye uburyo ukwiriye kwitwara mu rugendo rwo kugabanya ibiro ese ubundi upfira hehe ni hehe hagutera ibibazo kugira ngo ibiro byiyongere ubundi se ibyo ubasha kubona mu rugo iwawe ni ibiki akazi ukora nakahe ibyo byose turabifata tukabihuza nawe tukagukorera regime igendanye nawe personally mu gihe ukeneye ufasha bw'umwihariko wadusanga Kimironko hafi ya Simba Supermarket mu kigo gitanga ubujyanama ku mirire Nutri-MediPlus naho ubutaha